Turagarutse kandi inshuti zanje bakunzi bacu mwebwe mukomeje kudukurikirana. Turagarutse kandi ku ijambo ry'Imana, ijambo riri mu gitabo cya Zaburi, igice ni cya mbere, umurongo wa mbere, turasoma n'umurongo wa kabiri n'uwa gatatu. Iri jambo ribafasha kandi ribakiza kandi rigira ico ribamarira mu mugoroba k'uyu tugezemo. Reka tudatinze, tutagiye kure, reka dusome hano twihuta. Haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Kuri kabiri haravuga ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Kuri gatatu haravuga ngo uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacu igihe cyacu, ibibabi byacu ntizuma, ico azakora cose kizamubera ciza. Amen. Turabiyegereje mwese kuri iri jambo, muze kandi mwegere, kandi tujane uko tuvuga bukeya kose, twumve ico ijambo ry'Imana rishaka kutubwira cyangwa ico umwuka ashaka kutwongorera muri uyu mugoroba wa none. Iki gitabo cya Zaburi cyavuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ngo kandi ntiyicarane, ntahagararane n'ababi, kandi ntiyicarane n'abakobanyi. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Kandi nguwo azagariranwa n'igiti ngo cyatewe ku mugezi, ngo cyera imbuto igihe cyacu. Igiti cyera imbuto igihe cyacu, ngo kandi uwo muntu icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Bwana asifiwe sana. Icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Hari igihe abantu bibwira ngo ese inzira z'ababi ni izihe cyangwa inzira z'abakobanyi ni izihe, cyangwa se guhagarara n'abakobanyi n'ibi. Iki gihe tugezemo si cyiza. Isi ni nziza, ariko abantu nibo babaye babi, kandi abantu nibo bagize isi mbi. Hari igihe umuntu agendera mu nzira zitari nziza, ukareba ibyo akora wenda bitavuye mu bushake bw'Imana, wowe ukumva nawe wobyishimira wabikora, kandi wenda atari byiza ku mukiranutsi, atari byiza ku wamenye Imana. Ugasanga wenda wa muntu iwe ntazi Imana, ntazi iyo bisha n'iyo bishirira,
ariko wowe urabizi neza, wumvishije ijambo kandi wumvishije icyo Imana yanga n'icyo ikunda, ariko undi muntu ugashukwa n'ibindi ibintu by'undi muntu ahagenderamo iwe atazi Imana, ugashaka kugenda nkawe. Urugero, urabona abantu ba none ntawe ugitandukanya umukristu n'umuntu udakijijwe, tukibatandukanya. Ni ukuvuga ngo se tukibatandukanya gute? Ni ukuvuga ngo abantu bose ubu nyine basigaye basa, ubu nyine basigaye bagenda kimwe, ubu nyine basigaye bambara kimwe, ubu nyine basigaye bavuga kimwe. Ugasanga umuntu wenda yagize ngo wenda bya bindi arimwo ni byiza kandi ari bibi, hakaba n'abandi agenda mu bintu kandi akamenya ko ari bibi pe, ariko akavuga ngo nta kibazo, ubwo bimfitiye inyungu reka mbigumemo, ubwo bimfitiye inyungu reka mbijemo, byaruha bikaba bizima kuri we kandi yahoraga abona ari bibi, kubera yuko hari icyo bimwinziriza akabona ni byiza. Abandi basigaye bakoreshwa n'ibitari byiza kubera inyungu, kubera ifaranga zabaye ibitangaza. Umuntu asigaye agendana n'ababi, ugahagararana nabo, ukaganira nabo, ugakorana nabo, ibyo bakubwiye byose ukabikora kubera yuko bafite iki? Bafite ifaranga. Ifaranga ntabwo arizo zitugira beza, nta nabuke. Ifaranga ntabwo arizo zoduhuza n'Imana, ifaranga ntabwo arizo zotuma tuba abagabo mu bandi, ifaranga sizo zotuma tuvuga ijambo rikijana. Dore umuntu gusa wokora ikintu ijambo rikijana nakakora ikintu kigashoboka akavuga bigakunda, ni umuntu wubaha Imana gusa, kandi ngo ntakurikize imigambi y'ababi, ngo kandi ngo ntiyicarane n'abakobanyi, ntahagarare nabo, ntajane nabo. Ngo kuko uwo muntu azageranwa n'igiti cyatewe ku mugezi, kandi ico giti, igiti iyo cyatewe ku mugezi, iyo igiti kiri ku mugezi cegereye amazi neza, icuza ukibona gishishe, haba muci, haba kumvura, haba giheke, haba usanga gishishe, gifite ibibabi bimeze neza bibyushe. Nukuvuga ngo ni igiti kiba kiri iruhande rw'amazi. Natwe iyo neza turi muri Yesu Kristo, turi iruhande neza, turi muri Yesu Kristo nawe turimo, tuzatumera nk'igiti cyatewe ku mugezi kandi cyera imbuto mu gihe cyacu, cyera imbuto mu gihe cyacu. Ni ukuvuga ngo nshuti bavandimwe, aho kuvuga ngo ubu nyine abantu bera imbuto nziza, ahubwo bari mu gushaka guhora ari ibitumbwe, aho kuvuga ngo bera imbuto zere zineke zimere neza, baza bakunda ngo bahora ari ibitumbwe gusa. Umuntu agashaka kuja mu bintu by'undi bitari ibye, ibintu by'undi bitari ibyawe ntibizakubera. Ni kuko hoteli ihuza ukayambara uyu munsi wa none, ikakubera none, ejo igasubira kwa nyirayo. Isosubira kwa nyirayo, uzoza uruvuga ngo yahuzu ngo yari imbere, abandi bakubwira ngo wari wambaye ihuzu nziza ejo, ubura kubasubiza kuko wenda kubaze ngo se wayiguriye, uzobura kumusubiza kuko atari yawe, tuzobuze niyo yaguriwe, tuzomenya nayo yaguze. Rero shuti bavandimwe, tureke kwambara amahuzu y'abandi, tureke kwambara amahuzu y'abandi, tureke kwambara amahuzu atari yacu, tureke kuberwa n'ibitari byacu, ahubwo twishimire kuberwa n'ibyacu, ibyo twakuye mu maboko yacu.
kandi nta kintu na kimwe kizokubera na kimwe kitavuye muri Yesu Kristo, ntaco na kimwe. Ikintu cyose uzokora ukagikora muri Yesu Kristo kizakubera cyiza, ngo kandi ngo nico uzakora cyose ngo kizakubera cyiza. Igituma abantu tutari mu kuhirwa cyangwa dukora ibintu bitubere byiza nuguhora hagati umuntu, abantu bose babaye ubunyine mu ikanisa no hanze, ugasanga umuntu yizeye neza Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wiwe, ahubwo hari ibindi yizeye ku ruhande. Wohura n'ikibazo ntusenge, ahubwo uhura n'ikibazo ngo usenge, ahubwo urashaka uburyo nawe ukora ibindi biruta bya bindi. Ni ukuvuga ngo nimba uhuye n'ikibazo, senga, gendana n'Imana, ahasigaye uyirekere imizigo yawe yose izabikora byanga byakunda. Nuyizera ukareka kwizera ikindi kintu ku ruhande, Imana izabikora. Icyo nshaka kubabwira niki, tugendane n'Imana, tugendane n'Imana, tugendane na Yesu Kristo wapfuye akazuka ku bwacu kugira ngo twebwe abana n'abantu tubeho. Titwarabo kubonti tuba tumeze gutya, tuba turi mu bindi, tuba turi mu bapfumu n'abandi sinzi. Ariko kuba twaramenye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu, tugomba gukomerera muri wowe, tukagendera muri we, tukareka kugendera mu by'abandi cyangwa kurebera ku bandi. Irebereho wowe wenyine n'umutima wawe wenyine na Yesu Kristo wenyine wabambwe ku bwawe kugira ngo wowe ubeho uba ufite amahoro ku munsi wa none. Muri Yesu Kristo niho hari amahoro, muri Yesu Kristo niho umuntu abyibuhira, muri Yesu Kristo niho umuntu yerera imbuto, muri Yesu Kristo niho umuntu yishimira. Nta handi na hamwe wabonera amahoro atari muri Yesu Kristo. Nico gituma ijambo ry'Imana ryatubwiye hano ngo uwo muntu utazakora ibyo byose azamera nk'igiti cyatewe ku mugezi, ngo kandi ngo cera imbuto ngo mu gihe cyacu, ngo kandi ngo n'ibyo azakora byose ngo bizomuhira, ibyo azakora byose bizokunda. Nta kintu na kimwe azakora ngo kireke gukunda, kuko ari muri Yesu Kristo, yemeye kuba muri Yesu Kristo gusa. Ubu nyine abantu tibagikunda kuba ahantu hamwe, usanga umuntu ukuguru kumwe kuririya, ukugundi kuguru kuririya, kandi ibyo tibyoshoboka. Ni ukuvuga ngo ubura akazu yaza muri ibyo byose. Iba hamwe, gendera hamwe, kora kimwe, ureke gukorera abami babiri, umwami umwe gusa twizera, kandi ushoboye byose, ufite byose, kandi uzagukorera neza, uzamubamwo n'ibyo ushaka byose ukabikora kandi bikagenda neza, kandi ugahirwa muri iyi si, ndetse ukazobona n'ubugingo bw'ijuru. Ni Yesu Kristo wenyine gusa, nta wundi n'umwe. Ijambo ry'Imana ribaganze kandi ribagire neza kuri uyu munsi wa none. Ndabashimiye kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Murakoze. Shalom. Naho utaha.